Hari igihe abantu bakundana kubera politike nziza cyangwa bakangana kubera politike mbi. Bityo rero haba urukundo rw'umwimerere hakaba n'urukundo baringa. Bityo rero haba urukundo rwo gukunda ikintu gisanzwe n'urukundo rwo gukunda umukobwa cyangwa gukunda umuhungu. Izo nkundo ziba zitandukanye no kuba ukunda ibintu runaka cyangwa abantu runaka ubakunda kubera umwimerere w'urukundo ruturuka ku Uwiteka ku isi yose rwaganje rukurimo rugushimashima rukukirigita gutyo rero ugasanga urukundo mu bantu rubiterwa n'igipimo cy'urwo rukundo n'icyari cyo wakunze n'icyo akunze icyo yanze n'uwo yanze biterwa n'icyari cyo. Bityo rero hari abantu bakundana hakaba n'abandi bangana nta mpamvu cyangwa hari impamvu. Bityo rero impamvu kenshi ni za politike, wenda bose ari abakire cyangwa bose ari abakene, ariko ugasaba arakundana cyangwa bangana. Hitamo umenye urwari rwo rwanyarwo. Njye ndi umuruda mukuru. Hari abantu igihe bishushanye ko bagukunda kandi batagukunda.